Akuka! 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 Ayo, ayo, wake up, wake up, wake up. It's time for the update. Urabona uyu ngubu bamwita Itai Watch Blues Melody, ubu ngubu akabageze mu karere ka Musanze. Urabona ko atangiranye na vibe zo hejuru cyane, ati akuka akayaga. Urabona ko nyine batangiranye na sport. Ubu natwe muri kano kanya turi kwitegura kuba twajya muri MTN Iwacu Muzika Festival, ndatekereza ariko babyita akaba ari bitaramo bigiye kuba bizenguruka intara zigiye zitandukanye z'igihugu. Ubu ngubu bakaba bagiye guhera mu karere ka Musanze kuri itariki ya 31 uzuku kwezi kwa munani, ukwezi kwa munani mwaka 2024. Ni bitaramo bizagaragamo abahanzi benshi bagiye batandukanye, ndetse cyane cyane hazajya hagaragara n'abahanzi nyine bo muri utwo duce tuzatwa twagiyemo. Rero nka hano muri Musanze kuri stage haraza kuba hariho Bruce Melody, haraza kuba hariho Kenny Sol, haraza kugaragara Bushari, haraza kugaragara Bwiza, ndetse kandi haraza kugaragara Danano, ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ni umunsi navuga ko ari umunsi udasanzwe ku Banyamusanze. Urabona nureba muri ayo mashusho, nawe ureba uburyo bari kugenda nyine binjoyinga nyine bari inyuma ya Melody. Urumva na Melody nawe ukuntu ari kugenda n'aba motive, urumva ni ibintu bya fresh cyane, So aka kanya rero abantu benshi batuye mu duce dutandukanye twa Musanze bazindutse, bahazindukiye, bari kwitegura kuba bajya muri show kabisa, kugira ngo babikurikirane neza cyane kabisa. Ibi rero bibaye nyuma aho bita Bruce Melody mu minsi yashize yari yagiye kwakira uwo bita Bien-Aimé kuri Nuza ku kibuga cy'indege, aho bari bagiye gukorana indirimbo, ndetse kandi bikabivugwa ko mu minsi yashize ejo bundi mu minsi mike yashize bashutinze video, ariko mu gushutinga video ngo akaba yarabonetsemo agakoryo kuwo bita Bruce Melody yaje kubifata. Nimba mwibuka yasaga The Ben yabaye umukobwa akaza aje kwifotoza ngo akahita ngo agakora kuri shanga nyine, ngo na Bruce Melody ako kantu agashyira muri video. Ni video abantu benshi nyine bategerezanyije amatsiko ako kantu, niko kantu wa umusore bita Xdira uri mu nshuti za hafi cyangwa se muri team ya Bruce Melody yabashe kuba yamenera Abanyarwanda bugata ako kantu mukitege. Bruce Melody rero ibi abikoze nyuma yaho yaheruka gusohora indirimbo bita Sowe, akaba ari indirimbo imaze igihe kitari kinini cyane, ndetse kandi kitari na gitoya cyane, kubera ko ubu ngo ntabwo agikunda gusohora indirimbo hafi ya buri kwezi. Rero akaba ndabona ihashize ukwezi kumwe, aho ugashize ukwezi kumwe imaze kurebwa na miliyoni ebyiri na views miliyoni ebyiri. Akaba ari indirimbo nziza cyane yakunzwe n'abantu benshi cyane, akaba ari indirimbo ifite amashusho meza cyane, sound nziza, ni indirimbo ikunditse cyane. Yayisohoye nawe nyuma yaho hari hashize hafi umwaka wose asohoye indirimbo bita When She's Around, aho yari ari kumwe na Shaggy. Yabanje kuyikora yonyine, nyuma ayikora ari kumwe na Shaggy, azi bayikora nka remix, ayikora tour, aho yagiye azenguruka mu bihugu byinshi bigiye bitakanye. Ibintu navuga ko byafunguriye amarembo Bruce Melody, ndetse kandi bikanaba mu brandinga nk'umuhanzi ukomeye cyane. Ubu rero muri kano kanya rero akaba ari mu karere ka Musanze, aho yiteguriye gususurutsa abaturage batuye mu karere ka Musanze. Ni ibintu benshi navuga ko twiteze, turi benshi turi kwibaza tuti ese biraza kuba bimeze bite, show biraza kuba bimeze bite, cyane ko performance iri buze kubihari, ni live performance iri buze gukora. Gusa nta bintu byo kuvuga ngo ngukina ngukina, nta bintu byo kuvuga ngo umuhanzi ngo araza ngo nyine, nta bintu byo guca ibintu ku ruhande, ni ukuvuga ngo umuhanzi araza, ni live performance, nta bintu bya navuga ngo ikise
bya bindi bya playback na bya playback bihari erumva rero ko uyu munsi biraza kuba ari show abaturage bo mu ntara zigiye zitandukanye baraza kuryoherwa cyane ka rero nkomeze mbifurize kugubwa neza ngiye nabagiye ko ndi hano kugira ngo njye mbahereza update uko gatanu kuri gatanu na narimwe chaka ko muzigera mukikwa n'ibyiza byinshi tugenda tubageza uko bwije n'uko bukiye kandi ubu nange muri kano kanya mbabwire ko nka Slim Jesus TV turiwe twamanutse mu karere ka Musanze tugiye kubihera ibyo mukeneye tugiye kubihera ibyo mwagenewe murabizi ko twe ikintu tutegekwa n'ukubahereza ibyiza icyo kintu cyonyine dutegekwa kandi namwe ikintu mutegekwa n'ukubona ibyiza ni muzigere rero narimwe mucikanwa n'ibyo tugenda tubagezaho mbibutsa ko ubundi hano ariho ibyiza byose uzajya ubisanga gatanu kuri gatanu so rero tunikomereza n'izindi updates zihari nago na rangiza kubabwira kuri kumwe uyu munsi nababwiye ko uwo bita Anita Pendo ndetse na Gerard Mbabazi bamaze gusezera kuri RBA cyane ko bita Gerard Mbabazi we yarasanzwe afite televiziyo ye n'undi ya YouTube n'undi ahikora ikora neza ku rwego rwiza cyane nekeza ko kuvanga n'undi akazi bishobora kuba byamugoraga ariko tugarutse tuvuye kuri Gerard Mbabazi tukajya kuri Anita Pendo nawe biri kuvuga ko nyuma yo gusezera kuri Radio Rwanda cyangwa se guseza kuri RBA Anita Pendo ashobora kuba agiye kwerekeza kuri Kiss FM niko benshi bari kubivuga niko biri guhwihwiswa ariko nago biragaragara nago biratangazwa kuko bene na Kiss FM nayo ubwayo nta kintu irabivugaho ngo wenda itangaze ko uwo bita Anita Pendo agiye kuba yayerekezamo cyane ko Anita Pendo ni umunyamakuru mwiza akaba umurigendi mwiza cyane nahoze numva ku ma space bavuga uburyo nyine ngo yakoraga ibintu bitabaho nyine yaba kuri televiziyo Rwanda ukabona nyine muri cya kigano cye cya Friday Flight ukabona kirimo udukoryo twinshi kirimo udushya twinshi reka twitega dutegereze se ninde ugiye kwasimbura Anita Pendo muri RBA se ninde uribuze kwasimbura Gerard Mbabazi kuri RBA urumva ko bombi na abanyamakuru banini basezeye igitangazamakuru kinini bakaba muri kano kandi tutaramenya aho bagiye kwerekeza ariko Gerard Mbabazi we bisanzwe bizwi ko none asanzwe yifitiye YouTube channel yiwe n'ubundi ashobora kuba ariho ari gukomereze twikomereje rero si ibyo gusa kandi reka twite tunagomeza kuri update tugaruke kuri update yo bita Jihad ndetse na Yago murabizi ko bamaze iminsi kwambikana ubusa umwe aza agashyira hanze undi yambaye ubusa n'undi akaza akavuga ati nanjye sinagotwa ubu rero aka kanya rero uwo bita Jihad yamaje kwanzura yemeza ko ari amashusho araye ndetse kandi avuga ko byabaye ubwara arimo arikorera iki arimo arikorera umwuga w'uburaya aho yari arimo kwicuruza ngo byabaye ubwo nyine yarimo arikora akazi kiwe n'ubundi asanzwe akora ngo nyine ngo ko kwicuruza aho yabyana aka video kaje hanze ubona ari kwikinisha abantu benshi babyibaza ati se ni gute umuntu umugabo akora ibintu nk'ibi ngibi biba ariko nyine ubwo byagombaga kuba kuko nyine cyane nyine ngo nawe yabikoze aziko bizaba cyane ko nyine babana mwishyuye kandi ni umukiriya we kandi yagombaga kubikora urumva ko nyuma y'ibi byose ahubwo mushobora no kwitegura n'izindi video nyinshi zigiye zitandukanye bishobora kuba ko ariko kazi Jihad gashobora kuba kamutunze kuko bishoboka ko ariko kazi kamutunze nimba nawe ugayivugira ngo mwitegure n'izindi video nyinshi burahari byinshi cyane ari kubategurira so bakunzi bacu rero reka mbabwire ko mbakunda cyane reka mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri mwese kora subscribe rero kugira ngo utazigera ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tubagezaho uko ubwije n'uko bukenge nitwa Slim Jesus.